nibyo koko narindi muri Libi ariko ndakeka kuza muri Rayon Sports ari n'iby'agaciro cyambe n'icyo cyambere nabivugaho ikindi nari mfite nange ibintu nshaka gukora hano akaba ari nabyo byatumye akenshi ngira imbaraga zo kongera kuguma mu Rwanda nkana decide gusinyira Rayon Sports. Ibyo ushaka gukora hari abavuga ngo urashaka kwigira ubutoza akaba ari ibyo byatumye uza mu Rwanda tubwira ukuri kwabyo. Mba kwigira ubutoza nabyo birimo kubera ko n'ubundi sinari kubona umwanya wo kongera kugaruka yonze kugusohoka ko n'ubundi ama equipe nari nyafite ariko narebye cyane kuri future ariko no kuza gukina muri Rayon Sports. Rayon Sports ni equipe nkuru mu Rwanda, ni equipe nkeka ko kuyikinamo atari bibi akaba ariyo mpamvu nafashe ibyo byemezo. Fundi wa soka! Fundi! Nibyo koko Rayon Sports inyotewe igikombe ariko ndakeka njyewe nka Haruna njyenyine ntabwo nabishobora akaba ariyo mpamvu hari ibyo twavuganye ndetse twemeranyije yaba mu kibuga ndetse no hanze yacyo kuko buriya gutwara igikombe birimo ibintu byinshi cyane yaba mu kibuga muri vestiaire kuba hamwe n'abakinnyi gushyira hamwe so ni ibintu byinshi cyane nkeka twavuganye kandi Imana nidufasha tuzabikora naho kuvuga direct ngo wendi ijana ku ijana icyo gikombe ni ibintu bizadusaba gutegura tuzategura yaba ku bakinnyi yaba no kuba ku buyobozi ndetse n'abafana ba Rayon Sports kubera ko nabo barakonta cyane ariko ndakeka ko ekipe barimo bakora ni ekipe nziza ni ekipe ubona ko nituba hamwe icyo gikombe tuzagitwara. Urebye noneho ku bandi aperi abakinnyi n'imigura baba bo hirya urabumva polisi urabumva na Rayon Sports yibanze ku isoko rya hano cyane mbona bishoboka muri ku rwego rwo guhangana nayo Maclet bongeye cyo navuga tuzahangana kandi tuzahangana cyane kuko hano ni mu rugo shampiyona hano turayizi ntabwo navuga ko ama equipe ari kugura abandi bakinnyi bo hanze atari gukora ibintu byiza cyangwa se atari kugura neza ariko ngiye cyo ndeba ndafokasinga kuri Rayon Sports ku mutima wanjye ndumva ntabwo bambinteye ntabwo babineye kandi nkuko nahereye mbivuga na nidushira hamwe tukaba hamwe tuzabikora. Ndatanga urugero rutoya muri AS Kigali najemo n'ubundi bimeze gutya ariko ekipe twayishize hamwe dutwara ibikombe bigera muri bitatu so nta kidashoboka muri football. Haruna aho anyuze mu Mavubi kapiteni ukiri muto AS Kigali ugarutse uba kapiteni Rayon Sports naho mu byo mwaganiriye uraba kapiteni bo ibyo ntago nabivugaho kubera ko buriya ekipe igira ubuyobozi uhereye ku mutoza ntabwo njyewe nanabikunda cyane nubwo wenda bindimo cyangwa se mbikoze igihe kirekire ariko umutoza nabona ko mbikwiye nzamuba nta kibazo abayobozi nibabona ko mukwiye nzamuba ariko ntabwo ariyo M njyewe nzanye muri Rayon Sports cyane ikinzanye muri Rayon Sports cyane ni uko hari icyo nayifasha mu gukora bya bindi wenda bari bamaze igihe banyotewe naho ibyo bya Bransard burya nubwo ntayambara ariko nyine ndi umuyobozi imyaka hafi 18 ndi umuyobozi ndakeka nubwo naba ntacyambaye n'ubundi nzakomeza nyobore ariko Haruna iyo myaka 18 uvuze niyo abantu bibaza bakaba bati Haruna aracyarimo hari n'abarenga bakaba bati Haruna arashaka ibyo bintu urabyumva iyo ubyumvise kubera umuzigo cyangwa kubera motivation bo smartphone ndayifite mba kuri social media njyewe icyo nabwira abantu icyiza cy'umupira umupira ntabwo bawukinira mu cyumba umupira bawukinira ahantu hagaragara so abantu kuvuga ko nshaje mbo nta nubwo mbyanga kuko nta nubwo nabashaje ubusa you know ariko icyo mvuga ni uko njyewe Haruna ntabwo nkunda kuvuga ibintu byinshi kuri football buriya football irivugira mu kibuga ariko ibyo bavuga byose njye ndabikunda kubera ko bintera imbaraga bintera imbaraga zo kuba prova bimera imbaraga zo gukora bintera imbaraga z'ibintu byinshi cyane so ntabwo mbyitaho cyane nta nubwo nabanga buri wese buriya areba buri wese Imana yamuhaye ijisho rye mu buryo butandukanye ariko icyo navuga ni uko Rayon Sports abayobozi gufata decision yo kunsinyisha kunzana muri ekipe si uko arinjije
ntabwo ari uko wenda batareba ntabwo ni abantu b'abagabo bafite ingo so ibyo bakora barabizi ariko icyo navuga ni uko gusaza kwanjye maze iyo myaka mbyumva ahubwo keretse niba narakecuye kubera ko maze imyaka myinshi cyane numva ko nshaje ariko nkikora akazi ntabwo umuntu usaza bamugura hanze ntabwo umuntu usaza akomeza akora niyo mpamvu navuze njye ndashimira Imana igikomeje kuniza imbaraga kandi n'ubundi nzabereka ko nshaje nibo bazadesera ubundi baravuga ijambo rito ku bafana ba Rayon Sports bo ijambo rito ku bafana ba Rayon Sports nuko bikwita ku magambo y'abantu nyine nk'abo ngabo buri hari n'ababivuga ari ugusenya batabivuga nk'aba sportif gusaza bibaho ba Cristiano Ronaldo baracyakina umupira bafite imyaka hafi 40 na kandi na ba kapiteni b'amakipe nationale n'abantu bahembwa amafaranga menshi n'abantu bafashe ekipe zabo so ku bwanjye rero abafana ba Rayon Sports icyo nababwira nuko abayobozi babo ntabwo bigeze bibesha bigendera ku marangamutima y'abandi bantu ku ruhande twebwe icyo nje gukora bazakibona kandi uwiteka nakomeza kuntiza imbaraga Rayon Sports nzayifasha kandi nzayifasha ibintu binini nicyo nababwira yakoze cyane.